Yesu ashimwe inshuti y'umusaraba. Ndatekereza ko turi mu bice bitatu mu rwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'i Filipi. Twabonye ko abantu bavangwa ubutumwa bwiza n'imirimo mibi n'ingeso mbi babuza abantu benshi gukizwa. Buriya niba ari ikintu gikomeye n'aba bantu bera imbuto mbi, ntibareke gusenga ariko ntibera imbuto. Abo bantu rero bameze batyo, batera confusion, urujijo, bituma umuntu heberwa iyava n'iyajya. Pawulo yaravuze ngo tubirinde. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uburyo ki yavuze uko twebwe tumeze. Iyo usomye mu bice bitatu umurongo waho wa gatatu niho ngeze, haranditse ngo kuko twebwe turi abakebwe, gukebwa kwiza, abasenga Imana mu buryo bw'Umwuka, tukishimira Kristo Yesu, ntitwiringire iby'umubiri, nubwo njye nabasha kubyiringira. Niba hari undi wese wibwira ko afite impamvu imutera kwiringirwa iby'umubiri, njyewe namurusha. Reka turebe iri jambo. Aravuze ngo twebwe turi abakebwe, gukebwa kwiza. Ijambo gukebwa ni ijambo ryakoreshwaga mu muco w'Abayuda, ku buryo ndibwira ko mubyibuka ko gukebwa wari umuco wabo, nk'ikimenyetso cyo kwiyegurira Imana. Nabigereranya nko kubatizwa, ni ikimenyetso gikorwa ku mubiri ariko gishushanya ikindi kintu cyabaye imbere mu mutima. Buri mubatizo ntagukuraho ibyaha, ahubwo umubatizo w'amazi menshi ni ikimenyetso nyir'ubwite wabatijwe we yitangira, kuko ubuhamya buba bwabaye mu mutima ukabihamirisha ikimenyetso. Ibyo kandi nabikwibutsa ko iyo umuntu akoze amasezerano n'umuntu, uretse kubivuga mama mubyemeranije ariko ukongerwa gushyira umukono ku masezerano mugiranye. Rero umuntu abatijwe mu mazi menshi abagiranye amasezerano na Kristo avuga yuko mu mutima yakebwe, yahindutse. Wibuke ko mu bice n'ubundi bitatu byo muri Yesuwa, Imana yabwiye Abisiraheli, irababwira ati nyaboneka mubanze mukebwe, bakore igisuzuguriro, bageze igira ugari. Gukebwa rero byabavanaga igisuzuguriro, wari umuhango rero wakorwaga mu muco w'Abayuda nk'ikintu Imana yari yahaye urubyaro rwa Aburahamu, urubyaro rwa Yakobo, nk'isezerano riri hagati y'Abisiraheli n'Imana, nk'ikimenyetso cyari kiraho ngaho ku bagabo. Ubwo rero Pawulo amaze gukizwa yari yarakebwe, birumvikana nk'Umuyuda, ariko ageze aho aravuga ngo hari ukundi gukebwa kwabayeho. Ni ukuvuga ngo gukebwa ko mu buryo bw'Umwuka, ni ukuvuga ngo yari yarakebwe inyuma. Yavuze ati iby'umubiri nabyiringira, nabarusha mwese. Yarimo abwira abantu, ababwira ati hari bamwe muri mwe ntimuri n'Abayuda, mwamenye Kristo gusa. Ati ba ubigisha gukebwa nta n'ibyazi, namwe nanabarusha. Ati ariko ntacyo bikivuze ibyo, kuko twebwe turabakebwe mu buryo bw'Umwuka. Ati ntitumeze nk'abandi. Niho rero atubwiye ngo twebwe turi abakebwe, gukebwa kwiza. Hari ibintu niho navuga ngo gukizwa neza, ariko nge simpamya ko abaho gukizwa nabi, nta gusizwa nabi kubaho, ahubwo abaho kudakizwa. Noneho iyo umuntu afashe ibintu by'Imana akemera kubibamo, ariko ari umukozi wa Satani, ari imbata y'icyaha, Pawulo ni we yita imbwa nk'uko twabibonye, ariko akavuga ko yakebwe, ukebwa kubi, yagiye mu by'Imana nabi. Waravuze ati rero twebwe turabakebwe, gukebwa kwiza, ariko ngo nabasenga mu buryo bw'Umwuka w'Imana, tukishimira Yesu Kristo, ariko ntitwiringire iby'umubiri, ntabwo nabasha kubyiringira. Reka nkubwire inshuti y'umusaraba mwene Data, tekereza ko Imana yashimye ko mu gihe ikoranabuhanga ryateye imbere tubasha kuganira umuntu atari kumwe na mugenzi we. Ndashaka kubwira ko gukizwa bibaho. Hari igihe muzahura n'abantu babwira ko bidashoboka, ko nta muntu ukizwa. Biramutse bidahari, bidashoboka, Bibiliya yabitavuga ukuri, kandi Yesu yaba atarazutse. Nuvuga kuko Yesu niba arazutse mu bapfuye akaba ari muzima, tukabana mu buryo bw'Umwuka, ni ukuvuga ko atanga imbaraga zo gukizwa.
kandi kimenyetso cyerekana ko ukizwe bishoboka nuko ubwawe tuvugana hari cyaha wakijijwe nawe wemera ingorane twagize rero nuko twavuze ngo hari ibyaha Yesu ashobora nibyo asigaza ariko kose ukuri ibyaha twahaye Yesu yarabyikoreye muri imbyaririmbye ngo ibyaha byange byose yarabyikoreye ngo wategeze gukora icyaha na kimwe nta cyaha na kimwe ufite Yesu atishyuye ikiguzi cyacyo ikibazo nuko dushaka kutizera tugahitamo ibyaha bidutunga hari ibyaha bidufitiye akamaro hari ibyaha dufite mu nyungu tugumana ariko mbakubwire ko Yesu yapfiriye ibyaha byose Imana igufashe umenye ko ukwiye gukizwa uko Imana ibishaka Imana iguhe umugisha